Kristo Yesu akuzwe. Teka ryose mu mitima yacu. Amen. Abajene. Abajene. Nitwishimire. Na mama avuga ngo twishimire yicaye. Sibyo? Nicyo mwanjye. Reka umuzaha wacu Masari tumwereke ko duhari. Sibyo? Abajene. Nitwishimire. Abajene. Amizero fite. Abajene. Muri Kristo. Murakoze cyane, murakoze cyane. Ibyiringiro byanjye. Ziringiro byanjye ni kumana rero. Ziringiro byanjye ni kumana. Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose mu mitima yacu. Amen. Ndi mama Maria Donatira Nyirahabimana. Ndi mwene Bikira. Nkorera ubutumwa muri iyi diyoseze ya Ruhengeri, muri komisiyo y'uburezi. Bampaye iminota mike, ngo iminota icumi yo kuvuga ku bijyanye n'ikoranabuhanga. Nta muntu wavuga ikoranabuhanga mu minota icumi, ntabwo byashoboka. Niyo mpamvu ngira ngo rero ducunguze uburyo umwete, dufatanye kugira ngo iki kiganiro cy'iminota mikeya ahari wenda gishobore kutugirira akamaro. Babampere mikro. Turahari ngo tugufashe. Iyo tuvuze ikoranabuhanga cyangwa se n'imbuga nkoranyambaga, batubwiye mu nsanganyamatsiko y'iki kiganiro ngo ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga ngo umugisha cyangwa umuvumo. Twabanza rero tukareba ngo igihe Imana iremye muntu. Igihe Imana iremye muntu yamuhaye gusa nayo, yamuremye mu ishusho ryayo, imuha ku bwenge bwayo, imuha ku rukundo rwayo, iramubwira iti, ubwo yamuremye ari umugabo n'umugore, iramubwira iti ngaho nimwororoke, mugwire, mukwire isi yose, mutegeke isi n'ibiyiriho. Muntu rero yagombaga gukora uko ashoboye kugira ngo isi ibe nziza, abayituyeho bayitureho bishimye. Ariko rero muntu ntabwo byakomeje gutyo ngo bibe byiza, ahubwo nyuma yaho muntu yaje gucumura. Ngira ngo ni nacyo hari kidukurikirana kugeza n'uyu munsi, aho muntu yageze aho akarengera. Ikoranabuhanga cyangwa se imbuga nkoranyambaga twavuga ngo ni yaba ari nk'inzira, uburyo, ubucukumbuzi cyangwa se ibintu bimeze nk'amayeri, kuko ni ibintu bikorwa mu buryo butangaje burimo ubuhanga bituma abantu bagera ku bintu mu buryo bwihuse kandi bworoshye butavunanye mu bijyanye n'imirimo y'amaboko cyangwa se no kunaniza umutwe cyane bitewe n'ubuhanga biba byarakozwemo. Bishobora rero no kuba n'ibikoresho bifatika nk'amamashini cyangwa se n'ibidafatika, kuko nyine biba biri mu buryo bwa gihanga, nka bimwe twumva bavuga ko ari za software. Ni ibintu rero bifite ubuhanga nyine buhambaye bwa kino gihe. Noneho tugarutse ku buryo byagiye byihuta kugeza uyu munsi, hari ibintu bitahozeho. Kuko nka kera abantu bakoreshaga wino, nibyo bitaga za prime, kugira ngo bashobore kwandika. Najyaga mbibona kera ntangira primaire. Ariko uyu munsi turabona hari za mudasobwa, hari amatelefone na internet n'ibindi byinshi bigenda bivuka uko bwije n'uko bukeye. Ubu rero kuri iki gihe hari ibintu byinshi ariko tubona bigira ingaruka nziza ndetse n'imbi ku buzima bw'abantu cyangwa se no ku bukungu. Iyo urebye usanga iterambere ryihuta cyane,
dushobora gusanga umuntu ashobora kwihindura nk'igice cy'umubiri ukabona ko bishoboka. Umuntu akaba yabyara umwana azi uwo azabyara uwo ari we. Kera ntabwo umuntu yashoboraga kumenya ngo umwana nzabyara azaba ameze ati, azaba ari umuhungu cyangwa ari umukobwa. Umuntu ashobora kwihindura uko yavutse, akihindura inzobe cyangwa akihindura igikara. Ibyo nabyo ntabwo kera byahozeho. Ubu ngubu hari imashini zicira ibintu mu gihe gitoya vuba vuba. Nabaha nk'urugero rw'uruganda rukora nk'imipira hano hirya mu mujyi. Uyajya kubona ukabona aho umuntu yashoboraga kumara umunsi wose ari kubaha umupira, uyu munsi imashini ikaba icira imipira 500 icyarimwe. Hari ubucuruzi burihuta cyane, abantu bagacururiza ibikorwa byabo cyangwa amaproduwi bakoze ahantu hose kandi mu gihe cyihuse. Kwamamaza ibikorwa nabyo birihuta cyane nk'uko bahoze babitubwira, abari kugenda bagera ku iterambere barabifashwamo n'ikoranabuhanga. Ubu ngubu dushobora kwiga dukoresheje iyakure cyangwa se ibyo twita online, tukiga ibintu byinshi kandi mu gihe gito tutanavunitse. Ubu ngubu umwana ashobora kuvuka atageze mu nda akorewe mu mamashini cyangwa se muri za laboratoire. Ubu ngubu umuntu ashobora guhabwa insimburangingo igakora nk'urugingo yari asanganywe. Ubu ngubu tujya twumva ngo hari za robo zikora imirimo myinshi yajyaga ikorwa n'abantu, ariko ubu hakaba hari ibyo bintu bimeze nk'abantu cyangwa ibisa n'abantu bishobora gukora ibintu byinshi kandi mu gihe gitoya. Hari n'utuntu ngo twitwa micro electrode bashyira mu mutwe cyangwa se mu bwonko bw'umuntu, bukaba bwamufasha guhindura cyangwa se kunganira ubwonko bwe cyangwa se bukamufasha kuruhuka no gutuza atagombye kuryama cyangwa agashaka ibindi bimuruhura. Umuntu ashobora kuba afite akamashini mu mubiri we, akaba yakwicara imbere ya televiziyo ntakenere telekomande, akaba ari buba telekomande ku giti cye. Ubu ngubu twumva ngo indege zigenda mu kirere zitagira abapilote. Tubona ibihingwa dushyiramo izindi produwi bikera cyane bikagira umusaruro mwinshi cyane, cyangwa se amatungo ukajya kubona ukabona ngo itungo ry'ukwezi kumwe rishobora gutunga abantu. Ushobora kuvuga ngo ndashaka kubyara umwana nifuza ukwasa, bakagukorera umwana. Ubu ngubu ngo uwo mwana ashobora kugura 24,000,000 ugahitamo umwana ushaka akavuka akurikije uko umwifuza. Ibyo ni ibintu byinshi bigenda biza bitewe n'ikoranabuhanga. Hari rero n'imbuga nkoranyambaga nazo zigenda zivuka bitewe n'iryo terambere ryihuse cyangwa se n'ikoranabuhanga. Ubu ngubu hari imbuga nyinshi tudashobora kuvuga, ariko hari izo twumva kenshi nka za X cyangwa Twitter, YouTube, hakaba Instagram, hakaba za TikTok, WhatsApp, Facebook, Snapchat, Pinterest n'ibindi byinshi njyewe ntashobora no kurondora. Ibyo byose ni ibyaje kandi bidusanga muri iyi si, dukeneye kubaho no kumenya kubikoresha neza. Bishobora guhungabanya ubuzima bwacu cyangwa se imibereho yacu bitewe naho turi nuko tubikoresheje. Bikaba rero bisaba ubushishozi. Mu mbuga nkoranyambaga ubu ngubu abashakashatsi bashoboye gukora imibare baravuga ngo hari 1,408,000,000 z'abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga. Umuntu yakwibaza ngo ese izo mbuga zikoreshwa gute?
dukurikije n'ubuzima dufite cyangwa se ibyo dusanzwe tuzi. Ubwo rero rubyiruko, abajene amizero dufite, abajene muri Kristo, byiringiro byanjye ni kumara, byiringiro byanjye ni kumara, byiringiro byanjye ni kumara, rero byiringiro byanjye ni kumara. Buriho nagira ngo dufatanye turebe ngo ibyo bintu byose byaje bitugana tubyitwaremo dute. Ese ibibi byabyo ni ibihe, ingaruka zabyo ni izihe, niki cyatubera umuvumo cyangwa niki cyatubera umugisha? Babampere mikoro kugira ngo dushobore gusangira ibitekerezo mu buryo bwihuse, kuko gukomeza kuvuga uku nguku murananirwa mukanarambirwa, ariko nagira ngo noneho dufatanye kugira ngo dushobore kwishakira igisubizo. Yego, twambonye uwa mbere. Yego. Yewe ubwawe uzakenera ko rya roboriza kugufasha kugikora cyangwa amashini ya cyakintu cyose wakoreshaga intoki, mbese ntuzashobora kugikora mu gihe interineti ya iri kuza cyane. Gusa nyine turaryishimira iterambere nubwo ritazadusigamo ubunebwe, ariko turaryishimira. Murakoze. Yego, urakoze cyane. Ibyo bigaragaza ko iryo koranabuhanga ni ryiza, riradufasha kwihuta mu iterambere, ariko rikagabanya ububasha cyangwa se ubushobozi bwa kamere muntu isanzwe. Bakaguha igikoresho cyo kubara, ukinjira muri Excel ugakora imibare cyangwa statistique mu minota nk'ibiri, ariko bakubwira ngo rimwe kongeraho rimwe uhagaze mu buryo busanzwe ukahita bigucanga. Ye, undi natubwire. Nguyu. Murakoze. Amazina yanjye ni Felix Sabo Mugisha, ngaba nturuka muri diocese ya Nyundo, paruwasi katedrali Nyundo. Abajene twishimiye ikoranabuhanga twabonye, ni byiza, ariko hari ingaruka ziterwa n'ikoranabuhanga cyane cyane mu rubyiruko. Hari ukuntu twishimira gutera imbere cyangwa se gukira vuba dukoresheje ikoranabuhanga, ugasanga ufashe amafaranga ushoye mu bintu by'ama application ya y'ikoranabuhanga kuri interinete, bikarangira uhiye nyine, ukarangira amafaranga washoye bayakuriye. Icyo ni cyo kintu kibi cy'ikoranabuhanga tubona mu bajene. Ikindi cyiza cyabyo ni uko basi buri wese asobanukirwa uwo ari we, akiga byinshi ku ikoranabuhanga, afite gusoma Bibiliya akayitunga muri telefone akoresheje application n'ubundi ya Bibiliya, afite gufata ibihangano bye akabishyira kuri interinete akoresheje ikoranabuhanga. Murakoze. Urakoze cyane. Ubu hari n'ibindi ngo byateye byitwa ibiryabarezi n'udufaranga duke wari ufite, ugasanga natwe baratukuriye. Igikurikiraho ni iki? Ni agahinda, ya depression ikabije. Kubera iki? Kuko twifuza gukira tutarushye ngo amafaranga aze vuba, kubera ibyo byose bigenda bidukurura, ugasanga n'abajene ntibazigira bamenya gukoresha ubwenge bwabo cyangwa se ibibagoye bashaka kugira amafaranga mu buryo bwihuse. Undi natubwire. Uraya mubuze, nge namubonye. Murakoze. Nitwa Uwambaje Maria Polije Sene, nduwo muri diocese ya Kibungo. Ikiganiro muduhaye rero kuri ibyo bintu bya interinete, nanjye mfite icyo nabivugaho, kuko akenshi hari icyo bimariye ariko hari n'icyo bisenye. Mu muco nyarwanda birawangiza, kuko bituma abenshi urubyiruko kwandagara, ariko nanone bigatuma iterambere ryihuta nk'uko mwabivuze. Nicyo navuga kuri interinete. Ariko nanone
hari ikindi kintu wavuzeho kubigendanye no guhindura n'uburyo bwo kwifuza icyo dushaka cyane nko ku babyeyi bashobora kwifuza abana bashaka rero cyo nabivugaho igisha cyangwa umuvumo ngende byadukurira umuvumo iyo wifuje icyo ushaka umwana ushaka ukamubona Imana tuzi neza yuko yaduhaye ubuzima kandi tugomba kwemera ubuzima tugenera wowe ni wifuza umwana ushaka kaza asaho asuko ashaka ashuko ushaka cyangwa se igitsina wifuza ese icyo bintu bizaguhira umwana azabuwa amahirwe nkurijeho no kwicyo kibazo kugira ngo dufashe kugisobanukirwa neza bidutere kutazagira no kubyishoramo cyane murakoze cyane urakoze cyane honore uyu murakoze mfura wowe umwe gusa ngo nibwo turebe hano naho twakira ikibazo kimwe murakoze ni jana imana se zaje kongoro parwa ikibazo nari mfite ntahindi kuvuga kuko bavuze ku ikoranabuhanga numvishije ikoranabuhanga kuko hari ahantu umuntu abasha kugera atahari none ikibazo nagira ngo mbabaze uko bavuze ako kantu ka telekomande kokoma mubiri umuntu afungure ari kaba kagura angahe ngo ugakeneye abashe kukagura urakoze Yeza kuzwe Yego Ako kuma ntabwo navuga ko ubu ngubu aha ngaha mu gihugu cyacu kari kahagera ariko mu bihugu bindi byateye imbere abantu bamaze kutwishyiramo deja ibyo rero ntabwo twavuga ngo nahita nguye igisubizo ngo duhite tujya gushaka ko kuma ahubwo reka tubanze turebe icyo kaba katumariye icyo katumarira ni igiki cyangwa se twaba tugashaka ngo natwe tumere nk'abo bantu koko ariko reka tubanze dushishozeho gakeye mu byukuri abantu bashyizeho imbuga nkoranyambaga n'abahanga ariko akenshi babifitemo nabo inyungu bidufitiye akamaro ariko biradusaba no gushishoza iyo urebye neza usanga abantu bashyizeho izo mbuga nkoranyambaga barifuzaga kumenyekanisha amakuru cyane cyane y'ibyabo cyangwa se gushaka gukundwa kumenyekana mujya kumva mukumva bashyizeho nk'umuhanzi runaka akaba ari ufata ubuzima bw'abantu indirimbo ze mukazimenya ibye hanze byose mukabimenya bakabatwara umwanya mukamutaho igihe ni byiza ko yakagombye kugira icyo abigisha namwe cyangwa se abyutsa mu bwenge bwanyu ariko nanone ni ukureba n'umwanya tumara kuri ibyo bintu aho kugira ngo tugire ikindi dukora kitubyarira umusaruro ahubwo tugata umwanya kuri izo mbuga nkoranyambaga tukaziraraho tukarwara umutwe ugasanga n'ikindi wagakoze kihangirikiye cyangwa se kiburijwemo ubwo rero usanga uko umuvuduko umeze mu bijyanye n'iterambere cyangwa n'izo mbuga nkoranyambaga usanga bigenda byototera gukuraho ububasha bw'Imana cyangwa se Imana muri rusange igasiba amamuzima bw'abantu kuko niba umuntu avuga ngo njyewe nakora umuntu njyewe naguhindura igice cy'umubiri njyewe naguha umwana wifuza cyangwa se ushobora kubyara utavunitse ukamukorera muri laboratwari cyangwa se ibyo twashoboraga gutegereza muri kamere isanzwe y'ibiremwa cyangwa se muri nature ukavuga ngo bizakorwa n'umuntu ibyo bigenda byototera gusiba Imana mu bantu kandi ibyo byose binyuranyije nuko Imana yifuje muntu uko yabaho ku isi nuko yabaho yishimye
ibyo byose tukaba tukabica amazi ni bya bindi bita bigarura izo ngaruka zikomeye nkawe uri kuvuga uti ako kuma harya niba gushyiramo ako kuma uzabukira umuntu utekereza nk'umuntu ukora nk'umuntu cyangwa uzaburi imashini twifuza kuba imashini cyane ko banavuga ngo mu minsi iri imbere hazabaho umuntu ushobora gukora nk'imashini agakora amasaha 24 kuri 28 ataruhuka icyo gihe niba ibintu bishobora kubaho bigakorwa n'abantu ku buryo nta uzongera no kwibuka ko Imana yayo yabiremye ingaruka tubona za zigenda zibaho ku isi ari ihumana ry'ikirere ari izo ntambara zibaho ari ibyo bintu bigenda bikorwa bigamije kugira nabi ubujura buteye ubwoba bugenda buza ineka rigamije ikibi cyangwa se kunyanyagiza amakuru no kukumenera amabanga ibyo byose ni ibigenda biba ingaruka z'iryo terambere ryihuta tugenda twinjiramo rero byaba byiza tugarutse ku kamaro cyangwa se ku rukundo Imana yadukunze itwoherereza umwana wayo hari ritme yaduhaye gukoreramo hari n'inzira yaduhaye gukoreramo hari uburyo umuntu agomba kubaho akaba umuntu nyamuntu harya uwo muntu wakorewe muri laboratwari uwo muntu uzaba yakorewe mu byuma cyangwa se bamushushanyije uko bashaka bakamuguha harya azaba ari umuntu igihe sazaza wajya kumuha ibiryo akagukubita urushyi cyangwa se akakujanjura umutwe harya uwazaba ari umuntu wabwirwa n'iki tuvuga ngo ibintu bikorwa cyane cyane muri siyansi hari ibyo bavanze hari ibyo Imana yavanze kugira ngo bibyare umuntu bikore umuntu nyamuntu umuntu usa n'Imana wa wundi waremwe mu ishusho ryayo nk'uko natangiye mbivuga icyo gihe rero naba muntu wakozwe na muntu azaba akiri umuntu ese wowe uzaba ukiri umuntu namwe bwanyu mwivugiye muti n'ejo mwarabivuze muti dufite ibibazo byinshi dufite depression dufite ibintu byinshi bitwugarije tudashobora kwisohoramo harya ubwo niba tutabajije Imana niba tutegereye Imana ngo tuyibaze tuti Imana wifuza ko tubaho dute ayo mizero tuzayakura hehe ese ninde uzagutega amatwi igihe ubuzima bwacu bwose tuzaburangiriza ku mbuga nkoranyambaga akaba arizo duhugiraho bigakurura kubanya mwigendaho kwishakashakamo utuntu tw'udusubizo n'undi muntu adashobora kumenya umuntu akiherera akavuga ati ngiye ibisubizo nzabikura ku mbuga nkoranyambaga ubanza n'umuco wacu bidashobora kugira zidashobora kuturera ibyiza rero ni ugukoresha ubushishozi bwa bundi Imana yanyine yaturemanye ubwenge n'ubushishozi bw'Imana yashyize imbere yacu icyiza n'ikibi ubuzima n'urupfu kugira ngo duhitemo kuko dufite ubwenge tukagira ubushobozi tukagira ubuhanga tukagira abadufasha ni byiza ko ari byo dukoresha tukagisha n'inama kugira ngo dushobore kwisohora mu bibazo duhura nabyo cyangwa se kugira ngo tumenye igipimo cy'iterambere ni ngombwa rero ko natwe dushyiraho nakacu cyane cyane kugira ngo tutiroha mu bintu tudazashobora kwisohoramo Kristo yazakuzwe hari rero imbaraga twifitemo cyangwa se amizero twifitemo cyangwa ingufu twifitemo reka tuzikoreshe kugira ngo dushobore gusohoka mu bishobora kutwica uracyari mutoya ufite imbaraga ufite ubwenge kandi ufite nde Yesu we mizero yacu abajene twagiye ndi mutoya mfite imbaraga mfite ubwenge mfite Yesu twagiye ndi mutoya mfite imbaraga mfite ubwenge mfite Yesu nzabaho ndi muto